Nadine yiyemeje kumenya uwamusaruriye ibishyimbo. Namumenya se haracura iki? Ruremesha hakomeje gukusanya amakuru ku buryo bwo kuboneza urubyaro bwa vasectomy. N'urunana. Waramutse neza. Waramutse Rureme. Waramutse. Komera. Hanyuma se bite? Yewe ni byiza. Nizeye ko amakuru yose washakaga ku bijyanye n'uburyo bwa burundu bwo kuboneza urubyaro ku bagabo wayabonye. Vasectomy se? Nukuri rwose narabonye kandi naragushimye pe. Naragushimye kuri Imana. Hanyuma se? Witeguye kujya kureba umuganga ngo abigukorere Rureme? Nukuri pe. Ndabyiteguye pe. Ndabyiteguye. Ariko se sha. Ntabwo bibabaza. Njye ni nyurushinge. Ntabwo bibabaza. Reka da. Ahubwo se umenya uko byagenze? Reka. None se wa mugabo we? Ndakumva. Uriya. Ntabwo bitwariye kirekire kugira ngo umugabo bafunze burundu yongera ashobore kujya yitera akabariro. Ntagiye bitwara. Umva. Ibyo byo ndumva nta gisubizo naguha. Gusa nyine hari igihe umuganga yambwiye nagombaga kumara. Ntekereza ko nawe ubwo muganga azaguha igihe cyawe cyo gutegereza. Mbese ibibazo byose wibaza umuganga niwe uzaguha ibisubizo bikwiriye. Nibyo se? Okay. Gusa ngiye icyo nakwizeza. Nteze amatwi. Nuko impungenge zose wari ufite zuko utazongera gushobora gutera akabariro. Umva izo zishire rwose ubuzima buzakomeza uko busanzwe. Nta kibazo bisanzwe nta kibazo. Ariko rero umva ndumva ashaka kugushimira. Nta kibazo rwose. Umva harya buriya nimugoroba ushobora kuza kuboneka ukabona akanyara. Akanya se? Ndashaka kugira ngo tuze guhura rwose ngushimire ku buryo bugaragara. Ndashaka kugushimira ko wambabariye rwose. Ego baba. Kutarwiyambitse byagenze bite na di? Ndeka sha mujye. Nubwo nihuta ngiye ku kigo nderabuzima kwishyura mituweli ariko uri kambanze ngo utege amatwi rwose. Umva mujye. Burya babivuze ukuri koko ngo nyibe ibyago imbwa ziramwonera. Umva uzo muri Stefano yaranyihere ngo nihingiremo ibishyimbo. Nadi utambiye ko Nyamariza bihagurukiye. Reka da ahubwo bajura barabyibasiye nibo barimo kwisarura. Ngahore. Umva ibyo nibyo byantesheje umutwe ariko baribeshya. Ibyo basaruye barabigara batumva batabona. Wabamenye se? Mbamenya se gute? Ubundi umva uko byagenze. Mbwira ngo uteze yombi. Iyi gahunda yaguma mu rugo kubera kino kibazo cya corona yasanze ntari Nyarurembo. Ubwo narengarutse nyuma yaho baretse ingendo mu ntara zikongera gutangira. Ejo nageze mu rugo ntireka ngiye kureba bya bishyimbo byanjye mu murima. Yego. Nuko ngeze mu murima nsanga barabyibye. Yo ihangane n'ukuri. Ariko baribeshya mujye. Bagomba kumpa ibishyimbo byanjye. Uraseka. Nta miseko. None se kuvuga ngo barabigarura batumva batabona ubwo barabigarura utabamenye. Wabyihoreye ariko hari umugabo numvishe ngo utanga umuti ngo wabyibye akabigarura abyikoreye ku mutwe. Ngo akoraho rikaka atera umuti umujura akaza abyikoreye. Inka rero icyakora bene nk'uwafashe kuri cyo banza nta mujura kongera kujya ajya gusarura iby'abandi. Sha umva njye amafaranga kuyatanga ndabyiteguye rwose ariko amumfatiye n'ibishyimbo yasaruye mu murima wanjye atembere Nyarurembo yose abyikoreye ku mutwe kandi agenda avuga ngo ibi bishyimbo nabyibye mu murima wa Nadine nuko gahunda imeze. Nadi ubwo urakomeje. Nyarurembo yose imumenye nuko gahunda imeze. Gusa cyakora njye ntabwo bigushyigikiyemo. Ubishyigikira cyangwa urorere mujye ndabikora rwose. Aho gusa ibyo bishyimbo ntibyari byeze. Byeze nyine byanarengeje igihe cyo gusarurwa ahubwo. Ubwo rero igice kinini nicyo bibye. Umva Nadine nkubwire ndakumva. Sibyo aho gutakaza igihe n'amafaranga yawe wirukanka mu baruzi washatse abantu mugasarura ibyasigaye ukabibika mu rugo koko. Mbabarira di ndashaka ko banyu ibishyimbo babigarura. We uzi ko ntunguwe? Mana we agatotsi kari kantwaye. Uramuhemukiye rwose. Nye yarafashe agatotsi yarasinziriye. Bude bite byawe? Ni byiza. Uzi ukuntu bintunguye nyine ndaje mbona umuntu uryamye. Ese uyu muntu uryamye hano mu cyumba cyanjye ninde kandi? Ni mushuti wawe Udesi ya Nada? Naje nje kwisoromera kuri twa tuboga maze ntereye kariya gasozi dore ko hari n'izuba ryinshi. Ngeze hano mbanza kwiganira na mukecuru nuko numva ncitse intege musaba agasambi ngo mbe nduhuka gato niko kunyohereza hano mu cyumba cyawe.
yego shawo yo wakoze mama ntaba yiruhukiye rwose imboga araza kuba zisoroma ajye gutera ayiwe yowe ubaye iki budeyi bite sinzi ikintu kimfashe we ayiwe komera komera mama ubu bigenze bite kahuriye ni ukuri ngize ikibazo pe urababara he budeyi dore ikintu kigize gitya kiramfa kirongeye we ibiki mukagira imana Odesiya karame ubwo ibyo si ibise bigufashe wowe gacumi ubanza ahari ari byo we akaba agiye kubyara se mama ubu se tubigize dutera ubu tubigize dute rwose byuka duhite tujya kwa muganga gira vuba nkujyane mbabarira byuka cyangwa se oya buretse abaretse iki mama rateguka tugende budeyi eguka shanye nta gutindiganya ahubwo tugende mpamagarira Philippe ahubwo bimumbwirire reka nze mpite mbimubwira ariko byuka muhamagara umumbwirire ko ngiye kwa muganga nibyo rwose nimuhaguruke nange reka nitere utuzi hanyuma nze tujyane ariko si igikapu cy'umubyeyi kiri hehe harya muvuze ko mwitwa bande madamu nitwa Mugeni. tubafashe iki se Mugeni? nari nje kwishyura umuryango wanjye mituweli. wenda kwemeye rwose. unyemereye iki se? uhukorera ibintu ku gihe. ngushimiye ko watekereje kwishyura umuryango wawe mituweli hakiri kare. ibi ni byo byiza cyane rwose. yewe nzi neza akamaro kabyo. buriya njye nabaye nirengagije ibindi nkeneye ariko nshyira imbere igikorwa cyo kubanza kwishyura umuryango wanjye mituweli. byiza cyane. ngira vuba ahubwo nishyuye amafaranga naje nyitwaje. ndashaka kwishyura ngasubira mu mirimo yanjye. ariko uro wiruhije Mugeni. ngo niruhije? wiruhije cyane rwose. kandi nta nubwo twakira amafaranga hano ku kigo nderabuzima. nagombaga kubigenza nti? ubu ikoranabuhanga ryoroheje ibintu. n'ubundi kwishyura bishyurira kuri banki. ariko ubu noneho biroroshye kurushaho kuko ushobora no kwishyura mituweli ukoresheje telefone yawe. nibereye mu rugo se? cyane rwose kandi bikanihuta kurushaho. koko se? ndakugira ntera. kwishyura mituweli kuri telefone ni bumwe mu buryo burimo gukoreshwa ubu ngubu mu rwego rwo gutanga serivisi nziza kandi mu buryo bwihuse. nibwo buryo rero mukwiye kujya mukoresha muri benshi. ni ukuri ngibyo sinari mbizi pe. nateye igihe cyanjye rwose. uretse n'ibyo rega urabona ko turi mu bihe by'icyorezo cya COVID-19. kwishyura rero ukoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga ni ukuvuga ukoresheje telefone yawe. ntabwo ni bumwe mu buryo bwo kwirinda kwandura cyangwa kwanduza coronavirus. yego koko rata. icyo kora urakoze cyane ko binsobanurira. iyo mba mbizi pe simba nateye igihe cyanjye. nibwo buryo ngiye gukoresha nanjye. ntibaguhe rwose ntibaguhe agafanta ukanywe. ko nari kugura ka rufurose tukaganira dufite umwanya uhagije. nta tubare baradufunze kubera amabwiriza yo kurwanya covid shaho. oya rureme nta kibazo buriya ntabwo ari ngombwa ko ari inzoga icyangombwa nuko duhuye. n'ubundi reka twiganirire ntacyo bitwaye. cyakora da erega wabaye inshuti yanjye magara rwose. oya ntabwo bisa kugira inshuti erega wa mugabo. rwose tujye tuganire karame bushombe we. bitera ni byiza bushombe we. reka tubegera ahari abagabo rwose wabona rwose abona mushobora kuba mufite gahunda wabaherekeza pe. abona bashobora kuba bafite gahunda. uravuga twebwe se? mwebwe nyine. ahubwo se mwebwe Stefa ndabona mufite gahunda rwose. banza wabaherekeza namwe byacamo. nyamara nanjye niko mbibona. iyo yahuye na bushombe we rero. karame Stefano we. uyu mugabo se niko hanyuma se nawe burya uhinjiye mu muryango. mu muryango bwoko ki? umuryango w'abagabo b'inkone nyine. ariko uzi ko icyo kibazo nanjye nari ngiye kukimubaza Stefa. ibi abagabo bavuga ni ibiki? ariko rero mva njyewe ntimundenganye rwose. niko njya numva babivuga rwose. numva bavuga ngo inkone. none se uyu mugabo siko bavuga se? si ukunda gutanga ubuhamya ko bamufunze burundu. oya
ngewe ubuhamya ntanga nuko nakoresheje uburyo bwo kuboneza urubyaro bwa burundu bukoreshwa n'abagabo vasectomy rwose none se uko bitandukaniye uganiriye nabi babikora batese uko bitandukaniye ubundi muracyabikorera numva ngo barabakona nyine kugira ngo nyine mutazongera gushobora kwitera akabariro nyine bababuza kubyara ariko rero mwabagabo mwe mureke mbabwire ngaho tubwire ngiye nkurikije amakuru maze kumenya ibyo mutekereza sibyo na gato nta n'amahuriro rwose nimureke mbasobanurire kuko ubwo buryo rwose narabukoresheje pe babwire rwose babwire iyo umugabo ahisemo uburyo bwo kuboneza urubyaro bwo gufunga burundu ku mugabo ntibamukona nk'uko mwebwe mubyibwira ni agatsi gato bafunga kayobora intanga ubundi ubuzima bugakomeza rwose nuko bigenda rwose ibyo gukonamo bibanaho ngaho ariko na ruremesha arabirangije da njye ntabwo nari nabukoresha ariko nyine mfite gahunda rwose gahunda yo kwifungisha burundu yereka nibarize uyu mugabo mubaza arahari mbaza rwose niko nyibwirira aha ni mu Rwanda ubwo kuko nyuma yo gukoresha ubwo buryo icyuma gikomeza gukora imirimo yacyo neza natubwire rwose kigasya amasaka kikayanoza neza ifu ikaboneka nziza kikayohereza mu mufuka nyine utegereje kuyakira neza bwira rwose tumara amatsiko rwose mba Stephen rwose uko ubivuze neza rwose ahubwo se nawe urifuza gukoresha uburyo bwa burundu bwo kuboneza urubyaro Stephen reka uyu ndamuzi rwose neza nzakoresha ubundi buryo nyamara shaho utega amatwi y'umugabo afite ubuhamya bwiza ariko Cedric nzavuga ngize ryari koko Cedric ariko urandorera Nadi niko Cedric si wowe mbwira Cedric usuzugura yo ko wa mwana we none se njye nigeze musuzugura none se umuvugisha ukica amatwi ntabwo ari kunyumva nterega mama nuko ibyo wakomeje kumbwira numva tutabyumvikanaho rwose aho re niba iki se mutumvikanaho ma ariko se Nadi mbabarira undebere ku mutwe w'uyu mwana uyu ni umusatsi cyangwa ni ishyamba mama yewe ngo abashaka ko nogosha umusatsi wanjye uwogoshe nyine ibyo se ni ibiki ariko nibyo bigezweho mama narumiwe koko umva Cedric tuve imbere genda sibyo ariko ni ukuri mama mbabarire genda nigane narandi ngaho se genda oya genda ariko se wamugane ko ibyo bigezweho ku rubyiruko wamwihoreye mujye reka Nadi burase birani ibiki koko ngaho ratanyibwirira iyo gonda se yashoboye gucamo wahorana iki mujye rwose hari umuntu bandangiye njyayo turanabonana rwose yego nuko mutekereza ikibazo cyanjye ati ibyo nabishobora rwose ati nk'aka kanya umujura kwiba ibishyimbo namubona kandi nkahita mukura ku isi ayiwe kwica Nadi urashaka kwicisha umuntu koko reka sigaho nanjye sinabikora mujye nyine nabwiye umupfumu ko nashaka ko wanyiba ibishyimbo apfa ndamubwira ndashaka umugaragaza kandi akangarurira ibishyimbo umupfumu atereka da ibyo nkora ni ukugukura umujura ku isi uramenye udakora ibara ni ukuri mujye nanjye ibyo nabyanze pe namubwiye icyo nshaka arangije arambwira ngo ibyo byose simbikora nuko ndahaguruka ndigendera nyine wahise uyivamo reka sha none se ugiye gukora iki Nadi ngiye gushaka umuntu agenda hakora izamu maze ndebe ko azagarukamo hose mufate icyo nicyo nshyigikiye ahubwo ngiye gushyiramo umuzamu mwishyura yanjye gusa nanjye ndakora uko nshoboye kose mu minsi 2 ndaba mbisaruye Nadine yemeje gufata umujura wamusaruriye imyaka ariko se namenya ko ari Nyiramariza arabyifata mate ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha. Barakoze bagenzi bacu mu kinamico Urunana ejo ntimuzacikwe n'ikiganiro cy'imvo n'imvano muramukiho.